Akenshi biragoye kumenya ubuzima bw'umukuru w'igihugu icyo ari cyo cyose yaba Amerika ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye byo ku isi yose biragoye kumenya ubuzima bwite abayemo umunsi ku wundi yaba ukabayeho uko abanyemo n'umuryango we ndetse n'ibindi bitandukanye bigaruka ariko ku buzima bwe bwite usanga ari ibintu abaturage bakunda kwibazaho ku buryo budasanzwe none byagira ku mukuru w'igihugu cy'u Rwanda ho biba akarusho bigendanye n'urukundo akunzwe yaba abo atabereye umuperezida cyangwa se abaturage bataba mu Rwanda muri make n'abanyamahanga baba bifuza kumenya byinshi ku buzima bwite bw'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kuko numwe benshi bafata nk'intwari ikomeye cyane Afurika yigeze igira uyu munsi rero mu rwego rwo kugira ngo tukugabanyirize ya matsiko uhora ugira ndetse na bya bibazo uhora wibaza byerekeranye ubuzima bwite bw'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda uyu munsi twahisemo gufata ku ruhande rw'umuryango we abavandimwe be ese abavandimwe be babayeho gute ubu ngubu barihe ubu ngubu ibyabo byifashe bite reka duhere mu muzingo ibyabo byose gusa ariko mu rwego rwo gucunguza uburyo umwete ndetse no kugira ngo umenye byinshi unakomeza usobanukirwe akantu ku kandi tuzajya dufata ku muvandimwe umwe wa Perezida Kagame ejo dufata undi gutyo gutyo gusa ariko ngubutsa yuko Perezida Kagame kuri ubu ngubu abavandimwe asigaranye ni batatu ni bashiki be batatu umwe yarapfuye ubundi yarafite abavandimwe bane nawe wa gatanu kuko umuryango avukamo uvukamo abana batanu wapfuye rero ni umuhungu nawe yari inkotanye ku buryo bukomeye cyane yarwanye urugamba rwo kubohora Uganda gusa ariko ntago byigeze birangira neza byarangiye ahasize ubuzima abo yasigaranye na abavandimwe batatu ni bashiki be gusa ariko bo ntago bigeze bahura n'iby'intambara cyane kuko ubu ntago bigeze babarizwa mu buzima bwa gisirikare babayeho mu buzima busanzwe icyo kimwe nk'ubwo nawe ubayemo niyo mpamvu kuri ubu ngubu bahayi Imana ikomeje kubatiza ubuzima Perezida Kagame mwibutsa yuko ari we muhererezi mu muryango avukamo niwe muhererezi muri make niwe muto mu bavandimwe be bose rero mu bo asigaranye kuri ubu ngubu ni batatu ndagira ngo rero tugaruke kuri mushiki we benshi mukunze kwibazaho ufite umugabo w'umutariyani na wundi rero yitwa Jeane Astori izina Astori ryakomotse ku mugabo ryakomotse ku mazina y'umugabo akimara gushakana n'umugabo we yahise yitwa Jeane Astori n'abana be amazina yabo yose agiye arimo Astori Astori ni izina ry'igitariyani naga ari izina rikomoka muri Afurika ni izina rikomoka mu Butaliyani rero Jeane Astori nuwo nguha amakuru rero ahari kuri ubu ngakomeje kugenda wihwiswa hirya n'uyu navugwa nuko Jeane Astori yaba kuri ubu ngubu ari mu Rwanda yavuye muri mu Butaliyani aje gushyigikira umuvandimwe we P.Kagame Kagame mu bikorwa byo kwiyamamaza ndetse no kongera gutorwa nawe muri make yaje gutora umuvandimwe we kuko abarizwa nawe mu muryango FPR inkotanyi iyo foto ubona yafashwe muri 2017 ubwo yaherukaga mu Rwanda yaje 2017 mu Rwanda nyuma yuko yarahavuye nanone 2015 igiye bahazaga iyo foto niyo yafashwe gusa ariko ndakeka yohereje abana be batatu abo ngabo uri kubona iyo foto uri kubona hangaha ubwo abishwa ba Perezida Kagame bari baje gusura nyirakuru mu Rwanda Asteria Bisinda Rutagambwa aho nubundi muri 2015 tariki 22 z'ukwezi kwa 11/2015 nibwo uyu mubyeyi mwiza cyane wiborutse umunyabigwi P.Kagame Kagame nawe yaje kuba yakitaba Imana yitabye Imana ku myaka 84 y'amavuko rero rika duhiri muziri muzingo byinshi nubundi kuri Jeane Astori abana be kuri ubu ngubu afite nagara abanyarwanda buzuye kuko yababyaranye n'umutariyani umwana wa mbere afite ni umukobwa niwe mukuru yitwa Marayika Astori wa kabiri uwo nguri hagati yitwa David Astori uri inyuma ni Diego Astori barakurikirana neza cyane barakurikirana rero remenya byinshi kuri bo kuri ubu ngubu biravugwa yuko baba bari mu Rwanda baje gushyigikira P.Kagame Kagame benshi n'ubundi batunguwe nabo rero reka tuhere muziri muzingo mukanyandagaruka ngo bwire amateka ndetse n'ibindi byinshi utegeze umenya kuri Jeane Astori ese
yagiye mu Butaliyani gute, ese abayeho gute, ese ubuzima bwe muri rusange bwa buri munsi ni ubuhe, ese we hari aho yigeze agirana isano na politike y'u Rwanda, we yaba nawe yariyumvisemo impano yo kuyobora, ubundi ubuzima bwe muri rusange ni ubuhe. Rero reka byose mbikubwire umenye uko abayeho n'ibindi bitandukanye bimwerekeyeho, ari nako ukomeza ubisobanukirwa. Ndagaruka mu kanya nyuma y'ubu butumwa. Takumagara ni igisobanuro cyiza cy'ubuzima bwiza. Kubw'iyo mpamvu rero habonetse muganga gakondo ugufasha gusigasira amagara yawe ukabaho neza kandi utekanye. Tuvura amarozi y'ubwoko bwose, inzoka zo mu nda nka amibe, dukongora inyatsi, tukirukana za karande, tugahumanura ibibanza byahumanye bikabona abakiriya. Dufasha ingo zabazwe n'amakimbirane, amakimbirane agakemuka burundu zikabana neza nkaho ntacyabaye. Akarusho aho waba uri hose ku isi turagufasha. Tandukana burundu n'abatwitirira bakubeshya ngo baravura. Hamagare muganga gakondo wabyize kandi wabihuguriwe, abavuguruze kandi agutsirikire ku rwego rwo hejuru. Ku bindi bisobanuro hamagara muganga gakondo kuri ino nimero ya telefone ikurikira: 0788 97 46 08. Erega amagara yacu nicyo gishoro dufite gikomeye. Sigasira ubuzima bwawe hakiri kare, uzarushaho kuramba imyaka myinshi. Perezida Paul Kagame n'ubundi ni bucura mu bavandimwe bane avukana nabo, aho umwe muri bo yatabarutse nk'intwari, abasigaye ni we nka rudasumbwa ndetse n'abashiki be bagera kuri batatu. Bashiki babiri batuye mu Rwanda, mwese murabazi, nago twarinda tubagaruka kuko n'ubundi byinshi kuri bo mwarabimenye. Hari n'abandi bakunda guhurira nabo mu bikorwa bitandukanye birimo nk'amasengesho yo gusabira u Rwanda ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye byiganjemo amatora. Benshi murabazi mwakunze guhura nabo, ndetse hari n'abifotozanya nabo bagatwara ako gafoto bakakamanika mu cyumba cyabo cyangwa se muri saru yabo, n'ubundi nk'ikimenyetso cy'uko bahuye n'umuvandimwe wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Uwo bakurikirana rero ari we Jeane Astori Kazayirwe, afite abana batatu yabyaranye n'umugabo w'Umutaliyani witwa Astori. Uyu mubyeyi mwiza cyane kandi w'imfura, n'ubundi urugo rwe ruba mu Butaliyani niho atuye. Ahamaze imyaka myinshi cyane mu Rwanda, amaze imyaka myinshi cyane atahaza, kereka niba yarahaje, ariko niyifuza yuko bishyirwa mu bitangazamakuru. Mu bana rero batatu bibarutswe na Jeane Astori harimo umukobwa umwe n'abahungu babiri, aba bakaba arabishwa aba Perezida Paul Kagame. Aba nibishwa n'ubundi ba His Excellency Paul Kagame, uko ari batatu bakomoka kuri mushiki we bakurikirana Jeane Astori. Muri iyi foto bambaye Visit Rwanda kuri jezi ya Arsenal. Ubanza w'umukobwa ni umubyeyi yarabyaye, we n'ubundi yarakuze ajya nawe gushinga urugo rwe, yitwa Malaika Astori. Uri hagati yitwa David Astori. Uri inyuma ni Diago Astori, n'ubundi uko bahagaze ni nako bakurikirana. Umukobwa niwe mukuru, uri hagati ari we David Astori niwe ukurikira uwo mukobwa. Uri inyuma yabo ari we Diego Astori niwe bucura mu muryango wa mushiki wa Perezida Paul Kagame, akaba ari nawe mukuru mu muryango ari we Jeane Astori yakurikiranaga n'umuvandimwe wa Perezida Paul Kagame. Bakurikiranaga w'umusore wapfiriye muri Uganda mu rugamba rwo kubohora igihugu cya Uganda, mu rugamba rwose rukomeye cyane yarwanaga, yari indwanyi ikomeye cyane kabuhariwe nawe amateka ye. Niba muyifuza tuzabagezaho mu buryo burambuye. Iyi foto rero nanone mubona yafashwe muri 2015 ubwo abishwa ba Perezida Kagame bari baje gusura nyirakuru mu Rwanda, Asteria Bisinda Rutagambwa. Muri uyu mwaka rero tariki 22 z'ukwezi kwa 11/2015 ni nabwo uyu mubyeyi mwiza cyane wibarutse umunyabigwi wacu w'ibigwi bidasanzwe nyakubahwa Paul Kagame yatabarutse ku myaka 84 y'amavuko. Imana ikomeze imutuze aheza urupfu rwe, benshi mwararumenye. Nago byinshi kuri rwo rwose twarugaruka kuko n'ubundi mwarabimenye.
niba ariko mubyifuza nawe tuzabagezaho amateka ye kuko ni maremare cyane. Hagataho rero indi foto uri kubona kuri screen yawe, iyi ni foto yabishwa abanyakubahwa P.Paul Kagame bakiri bato cyane, babiri muri bo nabo barashatse bafite abana nkuko Perezida Kagame nawe byagenze. Oya, we umwana we umwe wenyine niwe washatse akaba afite abana babiri, uwo ni Andre Kagame afite abana babiri b'abakobwa. Rero abiswa ba Perezida Kagame bafite ubwenegihugu bw'u Rwanda n'Ubutaliyani kuko nubundi babyawe n'umunyarwanda kazi hamwe n'Umutaliyani. Uyu munsi nubundi byinshi kuri mushiki wa Perezida Kagame, ariko mukuru kuri we ibindi bintu wamumenyaho by'ingenzi nuko mu Butaliyani abayeho ubuzima busanzwe, aho ari umucuruzi ukomeye akaba n'umuhinzi, cyane ko umugabo we nawe ari ku kazi yikorera, aho nawe yakoraga kuva kera nawe yakoraga ibijyanye n'ubucuruzi mu Butaliyani. Umugore rero we ari we Jeane Astori Kazayirwe, nawe rwose yese yinjira muri iyo gahunda y'ubucuruzi, aho nawe yabaye umucuruzi ukomeye hariya mu Butaliyani ubuzima bwe bwose. Uyu mushiki wa Perezida P.Paul Kagame rero nawe aheruka mu Rwanda muri 2015 ubwo yari yazanye n'abana be mu gihugu cy'u Rwanda, ngo ariko yaje kuhava nyuma yuko umubyeyi we yitabye Imana. Yavuye amaze kumushyingura, kuva icyo gihe ntiharamenyekana n'andi makuru amwerekeyeho, n'ubundi agaragaza igihe aherukira mu gihugu cy'u Rwanda n'ibindi byinshi n'ubundi bimwerekeyeho. Kuva icyo gihe nago byari byakamenyekana, gusa ariko icy'ingenzi kandi wamenya nuko ukunguku ariko kuri nyako guhari. Mushiki wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda P.Paul Kagame haracyariho, hari ibigarasha babandi barwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda n'ubundi bavugaga yuko uyanze kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda ku mpamvu z'uko atakivuga rumwe n'umuvandimwe we. Ibyo ni ibihwa bikomeye cyane, cyane ko n'ubundi we atari umunyapolitike, yewe ategeze anagaragara mu buzima bwe bwose mu bikorwa bya politiki n'ibindi bitandukanye niyigeze abigaragaramo habe na gato. Byinshi n'ubundi kuri we nibyo ngibyo, niwe wifuza kumenya ibindi birenzeho, wowe icyo usabwa na kindi nukura kuri subscribe, icyo wamenya rwose kandi cy'ingenzi nuko umuvandimwe wa Perezida Kagame akaba ariwe mukuru kuri we, ni mushiki we ariwe Kazayirwe, aracyariho ni muzima, atuye mu Butaliyani afite umuryango nawe ari mu gihe kizabukuru kuko ari hejuru y'imyaka 65 y'amavuko. Ngayo nguko rero, komeza ugire ibihe byiza, komeza ubane natwe umunsi kuno muzirinkuru zitandukanye, tudukomeje kugira tukugezeho ku bwije no ku bukeye. Ciao ciao.